Sasa biragaragara ko umunezerewe ni match y'ibitego bitatu kubusa ni match mwakiriye muti murakoze cyane mbaye mbashimiye ngiye guturuka muri Rovers gikundo nitwa Charles Bizumuremyi iyi kipe rwose dufite nikomereza hano nta kabuza ari amanota baturusha tuzayavanamo rwose kandi kimenyimenye urabona ruvumbu ko arifite fitness rwose ni umukinnyi w'umuhanga ni kimenyimenye urabona ko atsinze ibitego bitatu hanyuma hari yaciye n'iminsi ibintu bitameze neza n'ubu kuva nyaho yaho Zerifan agende twavuga ko Zerifan yari wo kibazo niki cyahindutse mu by'ukuri abakinnyi nabo ubwabo hari igihe rimwe na rimwe baregeza ariko bamaje kubona agaciro ko kuba muri Rayon Sports Rayon Sports ubundi umufana wonyine abahagije iyo babona imbaga nyamwinshi y'abafana bangana gutya nabo bafite isoni babareka dutsinde cyokoze ubutumwa naho abakinnyi bajye bagerageza bitware neza bakore baguke bajye no muri Afrika bakine nta mpamvu yo kuguma mu Rwanda umukinnyi nakumve yuko yageze afite amafaranga agomba gukora cyane atitaye kuvuga ngo umutoza aranoza Mambo Yo ni 4G. Urakurikizaho polisi nyuma acemo. Polisi nayo na 4G. Nindi nayo ni 4G. Wea dose. Polisi we gendura gatoye. Polisi we gendura gatoye. Umeni nyanya ni noji za wagore. Komeza. Turayikubise. Nayo kuwa gatatu. Tuyifiti ibyayo. Reka nayo tuzayi ibyayo bro. Hanyuma musaza we match wayibonye ute? Match nayibonye neza twari twandikiye ko turayitsinda ibitego bine ariko bibaye bitatu ngo kimwe bacyanze ariko ugende umere APR na police message babwiye nawe turayikubita bitatu kubusa ni ubutumwa turabahaye turi kubategura yari imyitozo nago yari match yari imyitozo nago yari match Allahu akbar subhanahu wa ta'ala ndishimye and SEBPZ from Muhima yes we come now aravuga mu cyara ngo alhamdulillah ebana twari turi mu myitozo nuko ngo police niyo dusigaje polisi nakirwanira wabaho wari wabona polisi wari gikombe cya shampiyona ariko twebwe turagitwara tugasaka kandi tukagera kure wallahi ari hirari yarambabaje nabuze igikombe hano ariko n'umugambanyi Zerifan naramwirukanye uzare n'umukumbuga bwo yaramubwiye ngo atoke yinje ariko nahamagaye umuzamu Tamari umugambanyi atuvuyemo uvuga ngo mu kwa mbere dufite abakinnyi bazagendera harimo rwatubyaye Ogera n'abandi ntazi bakeya ariko ubu ngubu Rayon Sports turasohora udashoboye tukinjiza ubishoboye hanyuma umusaza ngo amazi ngo yahiye eh amazi arashyushye nagarashya arashya kuri polisi arashya kuri polisi yego pore giko nawe mazi arashyushye we yego pore giko nawe mazi arashyushye boy mu gipfure we tuza gipfura we ntizigere kuburika mazi arashyushye buriya umusaza nitwa Mr Kabindi guturuka igikondo ariko ibi ngibi twa ni nk'imyitozo njyewe nshaka igikona dukubita 4G uriya mutoza yaba byashobokaga agakomeza akayitoza amaze gutsinda 4G none uzi umutoza tuye kuzana wallahi waratoza arashaka ucenge n'ibyatsi nudacenge ibyatsi ufite n'umudamu ntabwo bishoboka kuzaga kuri benshi asa